Ni Kazungu Pasiteri. Uyu munsi tugiye kureba Imana isezeranya yuko Sara azabyara umuhungu. Sara yari yarabuze urubyaro, Imana iravuga ati: "Ugiye kubyara umuhungu." Ntabwo tuzi ngo uwo muhungu azitwa nde, ariko Imana yamuhaye isezerano ko azagira ute? Azabyara umuhungu. Imana yongera kubwira Aburahamu iti: "Sara umugore wawe ntukamwite ukundi Sara, ahubwo ujye umwita Sara. Ntukajye umwita Sarayi, ahubwo ujye umwita Sara. Nanjye nzamuha umugisha, kandi nzaguha umwana w'umuhungu we. Nzamuha umugisha kuko koko, kandi azaba nyirakuru w'amahanga, abami b'amahanga bazakomoka kuri we." Maze Aburahamu arubama, araseka, aribaza ati: "Mbese umwana azabyarwa n'umaze imyaka 100 avutse? Kandi Sara amaze imyaka 90 azabyara?" Aburahamu abwira Uwiteka ati: "Icyampa Ishimayeli akabaho ari imbere yawe." Imana iramusubiza iti: "Ahubwo Sara umugore wawe niwe uzabyaraho uzabyaraho umuhungu, uzamwite Isaka." Imana iha Aburahamu isezerano ngo Sara azabyara umuhungu, ariko azamwite Isaka. "Nanjye nzakomeza isezerano ryanjye nawe ngo ribere urubyaro ruzagukurikiraho isezerano ridashira. Kandi ibya Ishimayeli nzamwororotsa mugwize cyane, azabyara abatware 12, kandi nzamuhindura ubwoko bukomeye, ariko isezerano ryanjye nzarikomeza na Isaka, uwo uzabyarana na Sara mu gihe nk'iki cy'umwaka utaha, kuko ari icyo nashyizeho. Azabyara mu mwaka gutaha nk'iki gihe." Imana irorera kuvugana nawe, irazamuka iva aho Aburahamu ari. Aburahamu ajyana Ishimayeli umuhungu we n'abandi bose bavukiye mu rugo rwe, n'abo yaguze ifeza ze, umugabo wese wabo mu rugo rwe yamutegetse. Aburahamu yari amaze imyaka 99 avutse ubwo yakebwaga umunwa w'icyo yambariyeho. Ishimayeli umuhungu we yari amaze imyaka 13. Umuhungu wa Aburahamu icyo gihe yari afite imyaka 13 ubwo yakebwaga. Umuhungu we yakebye afite imyaka 13, kuko nibwo itegeko ry'Uwiteka ryari rigize ute? Risohotse, ko buri mugabo wese agomba kugira ute? Gukebwa icyo yambariyeho. Ubwo yakebwaga ku munsi umwe, Aburahamu akebanwa n'umuhungu we Ishimayeli, baba bakebeye rimwe, kuko nibwo itegeko ry'Uwiteka ryari rigize ute? Ryari risohotse. N'abagabo bose bo mu rugo rwe nabo baba bakebeye umunsi umwe, abaruvukiyemo n'abo yaguze n'abanyamahanga bakebanwa nawe ku munsi ugize ute? Ku munsi umwe. Mukore subscribe, ndi kubasaba. Uwiteka yaranyohereje ngo mbatemo ijambo ry'Imana, ijambo ryayo, ariko namwe mungwaneho mukore subscribe kugira ngo ibintu bikomeze bigire ute? Butere imbere. Ndabakunda cyane, mukande na like. Ndaje turebe Imana yongera gusezeranya yuko Sara azabyara umuhungu.